Nada, yego. Urubwo fan club 44 zemewe. Yego. Bivugwa ko aribo batoye ariko mu bigaragara n'ubundi komisiyo yari yahawe gukemura ikibazo cya Rayon Sport yanegize uruhare rukomeye cyane mu kugena umuyobozi wa Rayon Sport. Ibyo ni ibintu bizwi tureke kugenda bitureke no guca ku ruhande. Ibyo birabaye Jean Fidèle araje. Jean Fidèle yahawe iyihe misiyo, yahawe izihe ntego, yahawe izihe nshingano. Ikintu cya mbere yasabwe ni ugufata Rayon Sport akayisubiza cyangwa akayikura mu kuba ikipe isa n'idafite uburyo bw'imiyoborere ihamye akayiha umurongo. Rayon Sport ntiyagiraga accountability, uburyo bw'imikoreshereze y'amafaranga, yinjira ate asohoka ate, bigenda bite, ikipe ikorera hehe, igira abakozi ikoresha, irahemba ntihemba, ikipe donc ibaye ubuhe buzima. Yasabwaga kubanza kuyiha ubuzima ikabaho mu buryo bwa administration. Yasizeho abakozi muri Rayon Sport bahembwa amafaranga, ashyiraho uburyo bwo kuyakoresha n'ibindi n'ibindi. Uko yinjira n'asohoka, ibyo yagerageje kubikora, ikijyanye na administration yagerageje kugikora neza, n'ikimenyimenyi yagabanyije amafaranga Rayon Sport yari ifite nk'amadeni ava kuri miliyoni 800 uhageze kuri miliyoni 200 maze kwishyura hafi miliyoni 600. Tubwira ko ari miliyoni 200 umwaka ushize, muri uyu mwaka wasaga miliyoni 200. Bavuga ko mu mwaka zarangira imyenda yaravuyemo yose. Bavuga ko mu cyo ngo miliyoni 150 nubwo ari abavuga ko ngo hari amafaranga leta yagiye basonera. Ibyo dukomeze ntitubitindeho. Kimwe ngo mu byo kwishimira bikomeye Rayon Sport uyu mwaka akorewe audite, bigaragara yuko nta kibazo na kimwe cy'umutungo ifite. Donc amafaranga yinjiye yakoreshejwe neza. Jean Fidèle avuga ko ibyo ari byo kwishimira. Komisiyo ya mbere ngo yahawe n'abamuhaye kuyobora Rayon ngo yayigezeho, icyo arabanza akakivivura ibijyanye no gukoresha umutungo ndetse no gukemura ibibazo by'amadeni riba yari ifite, ngo ibyo yabikoze neza. Yishimira ko ngo yashinze ikipe y'abagore, ni kimwe mu bintu bikomeye ngo yagezeho, ndetse ikipe ikomeye itwara n'ibikombe. Ngo yishimira cyane ko ngo mukeba atamugaragaje agati ugavuga APR akagaruka ngo uburyo bayitsinze gatatu ikurikiranya, ndetse n'ibikombe bayitwaye harimo icy'amahoro ndetse na Super Coupe. Aravuga ngo ibitaragenze neza mu myaka ibiri ya mbere byatewe na Covid ndetse no kuba twari tukirimo kwisuganya ngo ikipe yongere igire imbaraga. Ibi yakurikiye avuga yuko umwaka ushize wagenze neza cyane, ariko avuga ko n'uyu utabaye mubi cyane kuko ngo ibibazo byinshi byabaye n'ibyabaturutseho muri enjoying the process. Bakavuga yuko ngo n'ibitaragenze neza abafana bamwe bavuga ko bitameze neza ngo afite umwanya wo kubikosora ngo amuhe ikindi gihe ayobereye. Ubundi Jean Fidèle niba mubyibuka yatangiye mu mwaka ushize igihe atwaraga igikombe cy'amahoro aganira na Rigoga na Titi muri kickoff kiganiro cya televiziyo y'u Rwanda kimwe ku wa gatandatu, yaravuze ngo ndananiwe. Ariko muri iki gihe ari kuvuga ngo ndamutse bansabye gukomeza abandi abakunzi abanyamuryango yego, ariko ababyumva ni abamuhaye kubikora, se no gusaba abagukira ariko igihugu kiragusaba ko igihugu kigutegeka kiguhe kigusaba kiguhe inshingano. Noneho abaye manajeshi babyumvikana cyane cyo bakundira, twaze tuganira n'abasirikare ku mugoroba hano mugaragu bakomeye cyane mu nzego nkuru z'igihugu, nawe batubwiraga bati kiza cy'igisirikare tugira order, tugira order, tugira umurongo. Murumvira abasirikare bumva na rubanga hehe ngo urabona rero Jean Fidèle yakabaye yasabye gusoza iyo mwaka atwara igikombe, wenda agategekwa ariko agasaba kurikiraho kuko arananiwe pe. Ariko Jean Fidèle ntabwo nawe abibona ko yagenda gifite igikundiro nk'icyo yari afite mu mwaka ushize atsinda APR. Ukuntu bamuririmbaga birose ntashaka kugenda, hari abantu bamunegura bamuryamiriza bafata nk'aho yamunaniye nk'uko Sadate yagiye cyane. Wabyumvise neza aravuga ati niba banshima ko ari byo nakemuye ku ruhande hanze y'ikibuga, reka nkemure n'ibyo mu kibuga. Umwe mu bacuruzi twaganiriye bakomeye akarushuti ya Sadate akadasohoka bahorana bagendana bajya inama, ibintu byose yamumeneye bimuri mu mutima nibyo yambwiye.
Sadat na mimi Jean Fidèle yaravuze ati umuze Sadat Sadat mukuye kuri njye amaze uko nimaze kumuvuga kandi nkiye ari Sadat nimaze kumuvuga Jean Fidèle Sadat aravuga ati mpawe indi myaka 4 niyo nakora ibiri ya mbere neza ngatwara ibikombe nashaka nkagenda itso ibyo yakoze bya administration arashaka kurenzaho muri kombe isaba igihe n'icyo ashaka yemera yuko akeneye gutanga igikombe by'umwihariko ngo cya shampiyona ikipe ngo yashaka yivamo ariko ngo akayivamo afite izina ryiza donc icyo kintu kimuraje ishimwe bityo rero arabibona ko adafite imbaraga nyinshi cyane azahangana ni n'urundi ruhande opposition yabayoboye Rayon Sports bahacyo kugira ishyira hamwe coalition kunga imbaraga n'ubumwe ritanifuriza ngo Jean Fidèle kibi byo muri mubwira ngo reka kuyobora twiyungeho nawe uze mu bantu bakuru tujye tugira inama abagiye kuyobora Rayon Sports bato duri kipe abantu b'abajene bafite ibitekerezo by'amafaranga hanyuma tubagira inama nawe ntuhejwe mu bantu batanga inama n'ibitekerezo kandi tuba muri komite y'abasaza bareberera reyo ariko dushyiraho komite yo kuyobora ijyanye n'ibyo tugezemo icyo rero baravuga bati twagikora dute ku cya gihe Dr. Oustaka Estesi uyobora RGB ndetse na minister Mwanajo Mwane Mimosa kwa mwinu watu giye munama watu giye bati mwiva nuchi mshuwa kuyobori kibe mwaka mutazi na hivi kombe atuwa hiviva ikawita jira biro ikawita fitubur joba uchungu mutungu mwa kuzichi mwiri chijia ngayo yeye chasa gano kubijizani chani mwiri gara gara basa gana wabu gati mwja mwiyumva mwuku mwunu yumva Rosandre seriko itureka rembura nta kintu yabikora inabyo Fred yavuze ejo bundi kuri kombe cha peri ngo twasabwe kwegera ku ruhande rwose equipe kavugururwa barabwiye ati mutivanga mudahirahira kuko iroza clear message Rayon Sport ntabwo mwayoboye neza mujye kure mureke uyobora yobore namamvu nivugo za Jean Fidèle akiza kwibara Rayon Sport wumvaga avuga ngo abantu ngo bibaga ngo ikipe ngo bisambo n'ibiki n'ibiki imvuga abantu batishimiraga nuko nayo yari afite iyo message yari yarahawe ko ari uko ibintu bimeze ari uko Rayon Sports yabaye nizo raporo yari afite niyo kuza gutunganya inzu imaze igihe kirekire nta muntu ituyemo yasigaye ari nk'itongo ambo akazi ukayikoropa ugatera amarangi uko ngiye ukayikesha bano bagabo rero ngo bamaze kureba uyu mwaka ukuntu ugenze bano bayoboreyo bagacinya ba Prosperi abo ba Maitre Freddy ndetse barangajwe imbere na Muvunyi Paul ngo bayifuza kongera gusaba ubuyobozi bw'igihugu kubaha amahirwe bakaba hafi ikipe yabo icyambere ni ugusaba kubyemererwa kuko ushobora no kubisaba bakakubwira bati have igirayo byo mwakoze birahagije mugende ntago umukinewe bo bafite urwo rukundo ngo rubakamo rwareyo bavuga bati ntibikwiye ko igenda tuyireba igwa tuyireba itsindwa tuyireba twahabwa andi mahirwe tukagira icyo dufasha ntituyobore nkatwe ngo tuyobore tuba abayobozi ariko basi tube mu bajyanama tube mu batanga ibitekerezo tube mu bafasha tube mu bari hafi ikipe muri rusange wihuta ariko inyungu zose wateguye kurangiza zirarangira humura minota 10 na nubwo mvuga ibintu byinshi ariko ibi naba nkabije rwose ngiye bishoje noneho Jean Fidèle arabizi ko abo bagabo iyo gahunda bayifite iyo gushaka uburyo bakora ishyirahamwe rizashaka undi muyobozi wenda utabaturutsemo ariko akaba ari nk'umuyobozi bagira inama donc ubumva bitandukanye ko Jean Fidèle imeze bite byari imeze kuko we yabigije ntibamubwira donc nta jambo bafite muri reyo noneho barashaka ngo niyo tutayobora ariko dushyireho umuyobozi uzakomeza bagatanga ibitekerezo bikumvikana bakoze cyane mugihe rero bimeze gutyo aba bagabo bakwaza mu kuki bahuriye kuri match ya APR abayobozi bayiboreye Rayon Sports aho niho hambere bibaza ko tutabonye bari match za Rayon ko tutabonye muri no season muzindi match kuki baje kuya APR abahanga
basesengura baravuga ko bashaka kwanza kwegereza aba bayobozi mu raperi bakabagezaho igitekerezo n'umushinga wabo byinshi nk'abakorege mu mupira ariko nanone nk'abayobozi bakunze gusa igihugu twese turabizi aperifite ministre b'ingabo aperifite CDS aperifite umunyamabanga wa leta muri ministeri y'amahanga afande James aperifite colonel afande Charles ushinzwe East Africa yego ifite n'abandi bayobozi bakomeye n'abantu bakomeye ku rwego rw'abakoloneli n'abajenerali n'abantu bakomeye baravuga bati ntitwahirahira twegera Dr. Usta Kaitesi na Mr. Mimosa ako nyirago mbyumva umushinga wo gutuma APR ikomera ubuto yo sport ikomera yego ni gute wakenera approval cyangwa kwagumugisha kwafasha kumvikanisha igitekerezo cyabo ibukuru neza abayobozi ba APR barajwe ishinga no kuba Rayon Sports yakomera nuko igitekerezo bo bafite muri APR none ngubwiza ukuri n'icyo uko bifuza Rayon Sports nabo ngo ikomeye bahangane noneho ubwo ntunganiye rigane kuko azakomeza ubanze unyumve neza nuko muri APR bo bavuga ngo twakwifuza kubona Rayon Sports ikomeye duhangana nuvuga ngo abandi ariko bakavuga ngo igiceri kigira impande ebyiri bati APR yakwishimira kubona umuntu utari Jean Fidel kuko ngo Jean Fidel ngo ari mu bantu baguye APR cyane hanze yayitsinze mu kibuga ariko no hanze muri buka amagambo agenda agakoresha akomeye aremereye atarakoreshejwe n'abandi bayobozi bari mwibuka nka kesi y'intare arahangara arahangana n'umuntu utabatinya arababwira nabo abatamo n'umuntu nyine ofesinga baraganira baravuga abandi bakavuga bati APR iravuga iti hehe ati tugize amahirwe akagenda noneho akaza inside y'abantu byibura twafashije batwumva abantu bakavuga bati ni nako ngo APR ngo yaba yarafashije Sadati ati none ikaba yafasha nawe no kubona undi muyobozi muri Rayon Sports ati wazanwe na muvunyi uwo muvunyi niwe waje kuraba cha aho rero niho undi nge ndavuga ibiri kuvuga abantu banyumve neza rero muri rusange ibyo byose uko biri kugenda biteza navuga ngo impande ibyiri muri Rayon uruhande rw'abayoboye Rayon n'uruhande rwa rw'umuyobozi wa Rayon uriho bose batangiye icyo nakwita lobbying uyumve neza abantu barashaka kunyura mu buzima APR babafashe kumvikanisha igitekerezo cyabo kuko ababashyize ku ruhande Dr. Usta Kaitesi na Minisita ntaho babatunguka umuntu akubwiye ngo njye kureba ikintu ntiwamugaruka imbere ngo ndashaka kugira icyo gikoraho nubwo wamagara ko bwangu ngo ugire icyo ufasha ariko hari abandi bantu baba bakomeye wabwira uti nyamara twigijweyo mwe muri abantu baba mu mupira dore hari ibyo twafasha mutuvuganire niyo logique yo kuza muri APR hanyuma rero APR nayo ikaba yabikoresha ivuga ati niba Jean Fidel n'ubundi atugora reka wenda dufashe uru ruhande rundi kumvikanisha igitekerezo cyabo kuko apa wenda azavemo umuyobozi wundi icyo kibanza gusobanuka kirasobanutse mfasha dutumike nk'umuntu utumwe ubanze uru kumwe no ku mazi tubake dukomeze idosi turacyari mu matora ntituracyari rero kritoma ngiye no gukora kuri dosi y'amatora gusa yero kritoma tugisize ejo yego ejo mvuga ngo facts zifatika mu Rwanda guhera ubu kuzamuka kugera mu matora yo muri Rayon Sports mu kwa 10 muzabona kudahuza kw'ibitekerezo ku rwego rwo hejuru cyane mu bitangazamakuru kandi bizafata impande take it mbivuze mbizi neza ko bihari bitangazamakuru bizafata impande bisisire certaine ko bizamira ushaka kuvuga ngo niba usanzwe abantu ni bumve ibintu kimwe ariko this time lobbying zatangiye ku mpande zombi yaba Jean Fidel agomba gukora lobbying yaba n'inside igomba gukora lobbying icyo cyo gihagazeho ijana ku ijana konzi zirimo zirahamagara ku mpande zombi uti Jean Fidel yatangiye lobbying gute lobbying ya mbere Jean Fidel yakoze kugarura ikiganiro Rayon Time ni ikimenyetso cyo kugira ngo aganire yereka bari imishinga na gahunda z'amakuru ya Rayon Sports yego nibyo bateganyiriza byiza n'umuyoboro anyuza azajya anyuza amata ijya ashaka kubwira abareyo yego mwongere mu mwumve kuko hari abatemera ko yakoze neza hari n'abemera ko yakoze neza indi side nayo yatangiye lobbying kubona media uburyo yayigarurira kugira ngo babanze bakore ikintu nakwita kwigarurira imitima y'abafana ba Rayon Sports ubwo n'abanyamuryango n'abakunzi ba Rayon Sports bisanzwe kuki bose bari kurwana no kubanza kwigarurira imitima ikibazo gitekereza
tuzaba tuvuye mu makuru tuzaba tuvuye mu matora y'umukuru w'igihugu. Rimwe mu makosa adashoboka hano mu Rwanda niyo avuga ngo abantu boherejwe n'inzego, ntabwo inzego zakohereza umuntu abaturage badashaka, kuko Leta y'u Rwanda yubakiye ku kintu cyo kubaha abaturage bayo no kubafasha kw'abaturage babona umuyobozi bashaka bakunze. Therefore bose barashaka kubanza kwigarurira imitima yanyu. Uwo yumva radio ushobora kuba utari kubisobanukirwa, kampeni zizakorwa uzumva mu biganiro byose bya sport nizo kugira ngo Saidu uzumva imwe wumve igukonvense uyifate ikwigarurire. Jean Fidel kumanura abantu akabajyana Inyanza mu mwiherero nta yindi target ni ukugira ngo yigarure abayobozi b'amafani club, hanyuma bamufashe muri lobbying mu mafani club, babwire abazatora babwire abanyamuryango babo. Arashaka kubasasa inzobe bamubwira ibyo batishimiye, bamubwira ibyagenze nabi, bamubwira ibibababaje, bamubwira ibyo batumva, ibyo ababwira umushinga afite tuzagaruka hejo kubaka ikipe, abasabe kumushyigikira kugira ngo akore neza ibitaragenze neza wenda batishimiye. Ariko nanabereka wenda n'ibyo yagezeho, ariko ntabwo asakisidinze ijana ku ijana byinshi, ariko ibyo kugira ngo ajye kubikora najya muri ba bandi bamuhaye kuyobora Rayon azabereka birayi ababwire ngo nakoze ibi. Ariko dore abaturage baracyashaka ko nyobora Rayon, nyamuneka nimumpe amahirwe nongere niyamamaze nitsinda nzahita ngera noneho ku ntego za zindi zo mu kibuga z'ibikombe bya shampiyona. The other side abantu batari no kumva uburyo iri gushaka guca mu zindi nzego kugira ngo zifashe particularly mu bantu bo muri APR kugira ngo bumvikanishe babahereze kuyobora Rayon, no kugira ngo bumvikanishe impamvu zo kuba basi bahabwa chance yo kuba hafi ya Rayon. Impamvu ni uko bo babizi neza ko the other side ntabwo yumvikana na Jean Fidel. Ibyo byose murabizi, Jean Fidel ni umuntu ujya hariya akajyana ibibazo bipatira ibibazo na APR birazo, si ibintu se bizwi. Erega turetse kurya indimi ya APR n'intare ni kimwe tujye tureka kandi buka twigeze kujya mu nzove kuba ari bimwe n'inshi bamaze kwataka APR murazi yamaga abanyamakuru aravuga ati hari perezida wa Ferwafa yamutumiye barimo gupresenta igikombe cya shampiyona ya deuxième division kipe y'abagore. Yaravuze ngo ikintu basaba ni kimwe, abwira perezida wa Ferwafa yarakiri Olivier, ikintu basaba ni kimwe, ibintu by'imisifurire hari ikipe ijye nuko bigenda muyidukize muba abantu b'abagabo mujye mukora ibintu bikwiye, ntidukeneye ikipe iba dicta duhanganye n'ikipe iba dicta. Birasaba IQ, birasaba ubwenge, nta zina na rimwe nshobora kuvuga ariko uba mu mupira ubizi ari kumva icyo ndi kuvuga. Nakubwiye ngo uzumva kampeyini zizakorwa, abantu bazahangana, ivumbi rizatumuka muri uyu mujyi ku kuyobora Rayon Sports. Ni two side, uruhande rumwe rushaka guca mu bantu muri APR bakabafasha gukomanga ibukuru kugira ngo begere Rayon, niyo batayobora nibo bajye n'umuyobozi. The other side ni Jean Fidel uzakoresha nawe media ahereye kuri Rayon Time ndetse no kwigarurira abandi banyamakuru nawe bumvikanishe muri rubanda mwebwe abaturage uburyo yayobora Rayon agakora ibitaragenze neza. Ariko kampeni ya mbere agomba kwitangirira Inyanza yigarurira fan club nuko biteye. Abandi nabo barashaka guca mu bandi bantu bakoranye nabo mu fan club, nabo bumvikanisha uburyo Jean Fidel muri fan club atagira imbaraga atadomina, bose byanga bikunda nibemererwa bazamurika umushinga wabo babwiye ngo mufitiye Rayon Sports gahunda yihe. Umunsi sinshaka kubesha abanyarwanda, sinshaka guca ku ruhande, ibi bintu bifite uburemere buremereye mudashobora kumva. Wowe jya ukoresha ubwenge ntukicare ngo wumve ko ibintu biri aho gusa, we tekereza ikintu gihuriza abantu bayoboye Rayon Sports bangahe kuri match ya APR iri gutwara igikombe. Umuntu ashobora kuntera amabuye ngo Rugaju ngo ntibisanzwe ngo baratumiye bisanzwe ko batatumiye Jean Fidel ndetse aho ngaho iyo ureba ibintu mu buryo busanzwe ubona mu buryo busanzwe, ariko uba mu mupira ufite nyine iyo dimension y'imyumvire uzi n'ibivugwa n'ibihari n'izo calls uzakira ubyumva uganira nabo bose, amenya izo mpande zombi ikarita bakina ni izihe. Munyarwanda, munyarwandakazi, nutumva kampeyini amaradiyo abantu bacagagurana bamwe bafata side abandi bafata iyindi,
uzavuga ati kuva nabaho nabonye umunyamakuru w'igihugu harugaje waratubeshye. Campaigns zakorerwa muri media zinaremereye zifite uburemere mutigeze munabona, zinarenze n'izabaye ku gihe cyantuza cyasagati. Isaid zizombi ziri gukora robbing za kasa mutwe. Ku munsi w'ejo ubwo turarika abantu tuzibanda cyane. Nze none kugira ngo mukonfirime police ya transfer. Njya kugira ngo mukonfirime. Umwe mu banyamakuru bacu hano dukorana yakiriye koro yo ku ruhande rumwe imukurura. Nze rugaje ubwanjye. Wakiriye koro. Ayi personally. Nakiriye koro. Twabiganiraga n'umukuru harimo hano twakoranye ejo. Ntabwo bakwerura nta muntu kwerura ngo akubwire ngo fata uruhande. Umuntu aguhamagara akwereka uburyo urundi ruhande, ubwo simvuga urwo bamubwiye n'urwo bambwiye, urundi ruhande rudakora neza, bityo ko abantu bakwiye gufashwa bakamenya ukuri. Uko kumenya ukuri rero ni ukugira ngo wowe nubyakira mu mutwe wawe bikakujyamo uhite ujya kuri radiyo ari byo utangariza abantu fata uruhande. Niyo mpamvu twe transfer ni ku munsi w'ejo ndakwizigira tubwira amakuru agezweho ku munsi w'ejo ni transfer yo ko tuzakomeza na part 2.